kuva mu gitondo kugera saa sita nshyiramo amasiro indirimbo zituje mbese noneho kuva saa sita kugera saa munani nshyiramo indirimbo z'ama amarapu kuva saa cyenda kwerekeza hejuru ndongera nkakiramo za ndirimbo zituje kubera ingurube ziba zimaze kurya ziryamye. Cyane yuko iyo ncuranga ndatambagira nkareba nkabona ko hari icyo umuziki umari amatungo yuko iyo ucuranga nko muri iyo masaha nakubwiye bituma urabibona nawe ko ingurube nta kibazo ifite kubera umuziki. Muze umva wowe ngira ngo iyo wumva ku maradiyo batangaza ko umucuranzi runaka azaza bakashyiraho n'amafaranga yishyurwa ukuntu abangana kandi n'ubwitabire ukabubona kuki umuntu yatekereza ndavuga nkanjye utekereza ko ngo ibyishimo abantu bakura muri biriya ese wabishyira muri bwa bworozi bwanjye byo nta cyahinduka ngira igigerageza aho narivanye sinkojejemo mbona koko amahoro kunguka gutera imbere k'umushinga bigenda neza. Abantu benshi bazi ku bworozi bw'ingurube ingurube ari bya babifata nk'itungo ariko rigira urusaku isenya ibiraro n'ibindi ariko twebwe umuziki ingurube zituma igihe cyo kurya zirya neza mu mutuzo ubona ari itungo ry'amahoro yaba ari igihe cyo kwiyuma cyangwa kubyara ndetse no mu gukura kwazo bigaragara nko kubyana byazo uburyo zibikora birihuta bigakura neza. Ahantu hari umuziki kandi ugomba gushyira umuziki wowe na ushyiramo ndetse n'abakozi barimo bibasaba kugira isuku ya umusaruro uvamo mbere na mbere nakubwira urahagije kandi uranashimishije n'uwiyongera ni inyungu yiyongera mu bindi korora ndetse tunakoresha dufite inganda dufite ubuhinzi dufite ni na za alimentation hirya no hino ariko ni mu ishami twubaha kandi twishimira gukomeza ma ingurube zacu zibasha kurya ibiryo biri mu wayene biri bikeya ntago zirya byinshi nkuko zakagombye kurya kuko bujya ingurube kwa kundi zigira urusaku iri misakuza iba ibitakaza energy nyinshi imbaraga nyinshi ibiri gukoresha imbaraga ikakenera n'icyo kurya cyinshi ubwo rero umuziki wacu ukabutuma ku mafunguro zifata ubu zibasha gufata amafunguro ari mu wayene ari makeye. Ubundi bwo burakomeza buri yongera
utuma zituza uko kugira zoro kubera ari bugufi nukuvuga ngo twagerageje gusura ahantu bakoresha iyo miziki cyane cyane mu bworozi bwa nyiri kino kigo kuko afite ikigo cyigisha ikiveterineri akagira n'ahantu akorera ubwo bworozi bw'izo ngurube twagezeyo dukora experience tureba aho ngaho bazicurangira dufite n'ahandi hantu hano hepfo hubatse ibindi bibuti byo batazicurangira nukuvuga ngo muvoma ntago zibare zimwe nukuvuga ngo iyo ugiye kuzireba usanga zaze ndibacurangira ziba zituje mu gihe izindi usanga ziri gusakuza ziri kuzenguruka aho ngaho mu biraro byazo